Ibihe byiza kuri wowe wakurikiye wanakoze subscribe kuri Amza Philbert TV. Uyu munsi rero ni umwanya mwiza wo kubasobanurira ubuvanganzo bw'igiswahili by'umwihariko kuri riwaya yitwa Adili na Nduguze. Ndabasuhuje rero aho muherereye mwese, abaherereye mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zacu enye, amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba n'iburasiro bwaryo, mu mujyi wa Kigali hagati namwe ntitwabarenza ingohe, no mu ntara yacu ya gatandatu ariyo diaspora. Ubuvanganzo rero bw'igiswahili ni kimwe mu bice byitabwaho cyane, bigomba no kwitabwaho nk'ururimi rwamaze kuba official, ururimi rwamaze gukoreshwa, rwamaze kwemerwa nk'ururimi nk'ururimi rw'ubuyobozi cyangwa se ururimi rw'ubutegetsi. Natwe rero dukwiye kunoza imwe mu mikoreshereze n'imivugire yacyo twifashisha n'ubuvanganzo bwayo. Adili na Nduguze rero ni novel cyangwa se ni riwaya yanditswe n'umugabo witwa Shaban Robert. Tugiye kuganira kuri samari yayo cyangwa se muhtasari kuhusu mwandishi kuhusu riwaya inayoitwa ama iitwayo Adili na Nduguze. Sasa hivi igikurikiye aka kanya ngiye kubanza mbabwire kuri Adili, ngiye kubanza mbabwire kuri Shaban Robert, manze mumenye ngo Shaban Robert ni muntu ki, hanyuma rero yanditse ibiki, yakoze ibiki mu buzima bwiwe, yize amashuri angahe, ni umugabo umeze gute, yatanze ubuhe bufasha cyangwa se ubuhe bwunganizi ku buvanganzo bw'igiswahili cyangwa se igiswahili muri rusange. Aho rero tugiye gutangira. Umwanditsi nk'uko nabibabwiye yitwa Shaban Robert. Shaban Robert yavutse mu mwaka w'1999, avukira ahantu hitwa mu mudugudu mu cyaro cya Vuga ahitwa Tanga mu gihugu cya Tanzania, ariko icyo gihe aho hantu hitwaga muri Tanganyika. Yapfuye cyangwa yitabye Imana mu mwaka w'1962. yabaye umwanditsi, umwe mu banditsi b'ibitangaza muri Afurika bakoze ku buvanganzo bw'igiswahili, ku buryo abantu badatinya no kumwita baba wa fasihi ya Kiswahili cyangwa se papa w'ubuvanganzo bw'igiswahili. Byerekeranye n'imyigire rero, Shaban Robert amashuri yiwe abanza yayize mu kuba misiyoneri iwabo n'ubundi, nyuma ajya kisha akajiunga na kazi mbalimbali za utawala na waandishi. Ubundi rero nyuma yaho yabonye akazi ko mu buyobozi no mu bwanditsi. Alifanya kazi kama karani wa serikali, mwandishi wa makala na msanifu wa lugha ya Kiswahili. Pia alikuwa mwanaharakati wa lugha akitetea matumizi ya Kiswahili kama lugha ya taifa na chombo cha elimu. We rero nyuma yaho yakomeje akazi nko kuba umwanditsi wa leta, agira n'inyandiko zimwe na zimwe agenda asohora. Ikindi kandi no mu bantu bakoze usanifishaji cyangwa se kazi ya kusanifisha, na kazi gakomeye cyane ko gutoranya no gushyiraho ururimi rushobora kwifashishwa cyangwa se rwitwa kurugira ikituma ruba official language, nicyo gikorwa cyitwa usanifishaji. Hanyuma rero ngo we mu byo yakunze kwandika cyane kama mwanaharakati wa lugha, yavugaga cyane ku rurimi nk'igikoresho cy'igihugu gishobora gufasha mu iterambere ry'igihugu. Shaban Robert rero ushobora kwibaza ngo ni ibiki ibintu yakoze cyangwa se mucango wake cyangwa contribution yiwe nyine ku iterambere ry'ubuvanganzo bw'igiswahili. Shaban Robert yanditse ibitabo byinshi n'uyu munsi bikiriho, byakundaga kugaruka cyane ku myitwarire, ubumuntu, uburenganzira, ubumwe, urukundo hagati y'abantu n'urukundo hagati y'abantu. Zimwe muri kazi yakoze yivugiraga cyane ku mumaro w'uburezi, amahoro, ubumuntu hagati mu bantu n'urukundo, ariko rwa rukundo rw'ukuri. Bimwe mu bitabo rero yanditse wakwibaza ngo ni ibihe. Yanditse Adili na Nduguze mu 1952, ari nayo tugiye kuvugaho aka kanya. Ni riwaya yakoze avuga ku myitwarire, ku ishyari no ku bumuntu. Yakoze yitwa Kusadikika mu 1951, avuga ku burenganzira, ubumwe n'ubuyobozi bwiza cyangwa se leta nziza n'ibindi. Hanyuma rero mu myandikire yiwe yakunze kugenda agaruka kuri utu na heshima ya binadamu, ubuntu n'ubwubahane mu bantu, elimu na uadilifu, yivugira ku burezi
n'ubunyangamugayo, avuga kuri haki na usawa, uburenganzira n'ubumwe, upendo na amani, urukundo n'amahoro, toba na msamaha, gukosanya no kubabarira. Hanyuma rero iyi novo tugiye kuganiraho uyu munsi yitwa Adili na Nduguze, yanditse mu 1952, ifite chapitre cyangwa se sura 15. Muri iki gice rero cya mbere twebwe tugiye gutangirana na sura 5. Sura ya kwanza, turavuga iya mbere, iya kabiri, iya gatatu, n'iya kane, n'iya gatanu muri iki gice. Tuzongera dufata umwanya tuvuge kuri 6, 7, 8, 9, 10. Igice cya nyuma gisoza tuzavuga kuri 11, 12, 13, 14 na 15. Sura ya mbere rero yitwa Mfalme Rai. Sura hii inazungumzia kuhusu Rai, mfalme wa ugaibu, ambaye alikuwa kiongozi wa kipekee mwenye hekima, uadilifu na upendo mkubwa kwa watu na wanyama. Tabia yake iligawanyika katika sehemu 3. Alikuwa msuluhishi anayependwa na watu, mtunzaji bora wa wanyama kama Daudi, na mwenye mamlaka juu ya majini kama Suleimani. Uyu mwami rero tutangirana n'umwami witwa Mfalme Rai cyangwa se Rai, kuko mfalme by'ubwabyo bivuze umwami. Rai noneho rero ikaba ari ryo ry'izina ryiwe. Ngo yari umwami w'ahantu hitwa ugaibu, ubundi kandi ngo yari umuyobozi wihariye cyane, ukunda ubunyangamugayo, uyoborana ubunyangamugayo kandi ushyira mu gaciro, agira urukundo rukomeye cyane ku bantu n'inyamaswa. Ngo imico ye yarigabanyije mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere cyari icyiciro cyo gukemura ibibazo by'abantu, icya kabiri ari ugutunga neza cyangwa se korora neza inyamaswa nk'umushumba Dawudi, kandi ikindi akaba yari afite n'ubushobozi bwo kuyobora no gukontrola n'ibibera mu mazi kama Suleimani, nka Suleimani. Katika miliki yake, kodi ilitozwa kwa wanyama waliozaliwa pacha, kwani nchi ya ugaibu ilitegemea mifugo kama chanzo kikuu cha uchumi. Mifugo ilithaminiwa sana, na hata maskini walipewa wanyama bila malipo. Serikali ilihakikisha kuwa mazizi yaliyopoteza mifugo yanajazwa upya. Mfalme Rai alikuwa mwenye bidii na kiongozi mwenye mfano bora. Hakuwalazimisha watu, bali aliwashawishi kwa matendo yake. Alipinga uvivu, ugoigoi na woga, na hivyo kufanya nchi yake iwe yenye maendeleo, haki na ustawi. Katika hukumu hakupendelea mkubwa wala mdogo. Haki ilitolewa kwa wote, wakiwemo wanyama. Ahangaha rero ngo mu buyobozi bwiwe yakunze gushyira imbere cyane ubworozi. Akavuga yuko kuko yahamyaga yuko ari ryo terambere ry'ubukungu mu gihugu, cyangwa se ari chanzo kikuu cha uchumi. Hanyuma nibyo yizereragamo. Akanavuga ngo kugira ngo dukomeze dutunge igihugu gitekanye kandi kirimo byose dukeneye, nuko ahantu hazajya habya inka izajya ibyara, inyamaswa zizajya zibyara impanga, zizajya zitanga imisoro, kugira ngo abanyirayo batange imisoro. Abantu bose bamaze bo mu gihugu batangire guhabwa no gufashwa, ahubwo na babandi bagiye bagira ibiraro cyangwa se ubworozi bwabo bwangiritse bajye babasha kugira ikintu bongera gufashwa cyangwa se kujyaza upya, kugira ngo bakomeze babeho neza. Mfalme Rai yari umuyobozi mwiza cyane, wiyubaha kandi wubaha n'abaturage biwe, utagira icyene wabo, utagira gutenesha abandi cyangwa se kugira abantu aheza inyuma, abandi akabashyira imbere. Turihuse rero cyane kandi tugiye kuri sura ya pili cyangwa se chapitre ya kabiri yitwa Siri inafichuka, bisobanuye ngo ibanga rigaragara cyangwa se ibanga rishyirwa ahagaragara. Sura hii inaeleza jinsi Ikibari, mshauri wa Mfalme Rai na mshairi mashuhuri wa ugaibu, alivyotumwa na waziri mkuu Maarifa kwenda Janibu kuchunguza sababu ya kodi kuchelewa kulipwa. Aliteuliwa kwa sababu alikuwa mwenye busara, tabia njema na uwezo wa kuchukuliana vizuri na watu. Umwami witwa Mfalme Rai yabonye yuko muri Janibu batagitanga kodi cyangwa se batagitanga ubukode cyangwa se umusoro nk'uko byagakwiye. Arangije ahitamo umugabo witwa Ikibari, yari umugabo w'umuhanga cyane, usobanutse kandi
uzi kubana no kumvikana n'abantu, amutoranyamo kugira ngo ajye kureba ikibazo cyabayeyo, ngo na cyane ko yari umunyamico mwiza. Ikibali alifika Janibu mchana na kulakiwa kwa heshima kubwa na Adili liwali wa mji huo. Baada ya kura walizungumza kuhusu hesabu za kodi na ikibainika kuwa hazikuwa na upungufu wowote bali zilikuwa na ziada. Kwa habari hizo njema, Ikibali alitaka kurudi kesho yake, lakini Adili alimwomba akae kwa siku 3 zaidi, naye alikubali kwa adabu. Ikibali rero ngo byageze ku mugoroba yicarana na Adili barasangira, baraganira, anamubaza impamvu rero mu mujyi wa Janibu habaye nk'ahateye amapfa, hagize ibibazo nyine hatagitanga umusaruro nk'uko byagakwiye. Ikibali arangije Adili arangije aramusubiza ati ntabwo ari uko umusaruro wabuze, ahubwo anamwereka ko umusaruro yagombaga gutanga wagiye wunguka, ukagira n'ibindi bintu wunguka birenze ibyo yagombaga gutanga, kubera yuko inka zabo zari zaramaze kwibaruka n'amatungo kubyara, n'amatungo yabo yose yaramaze kugira urwunguko. Ubwo rero icyakurikiyeho nuko Adili yasabye umugabo witwa Ikibali ko atataha umunsi ukurikiyeho, ahubwo yataha yarara iminsi 3, ariko uwo mugabo nawe arangije yubahiriza ubusabe bwa Adili, arangije yemera kurara. Usiku wa kwanza Ikibali akiwa macho akitunga mashairi, alimwona Adili akiondoka chumbani akiwa amebeba mjeredi na mshumaa kwa udadisi na wajibu wa kutetea haki. Alimfuata kwa siri, alishuhudia jambo la kushangaza. Adili aliingia nyumba ndogo, akachukua sinia la chakula na maji, kisha akaingia nyumba nyingine kubwa yenye manyani wawili waliokuwa wamefungwa minyororo ya dhahabu. Ngo uwo mugabo witwa Ikibali ubwo yahamaraga ayo majoro 3 mu ijoro rya mbere rero, kuko ngo yari umugabo w'umuhanzi cyane, w'umuhanga, w'umusizi ukomeye. Ngo ubwo yari mu gicuku rero, ubwo yari akanuye arimo arakora ibisigo byiwe n'akazi kiwe kerekeranye n'ubusizi, nibwo yagize gutya abona Adili atambutse afite ngo itoroshi, agenda amurika, afite na buji, ubundi rero atwaye n'isiniya iriho ibyo kurya. Ubundi rero arangije ngafungura inzu, yinjira mu kindi cyumba. Ubundi rero uyu mugabo witwa Ikibali agira amatsiko aramukurikira, asanga ahubwo aho hantu agiye harimo inkende 2 manyani, arangije azihereza ngo ibyo kurya, ngo ziziritse n'iminyururu ya zahabu. Arangije rero ngo yinjiramo, ngo atangira kuziha ibyo kurya. Ngo rero yabibonye nk'igikorwa gitangaje, ari nayo mpamvu yakurikiye akajya kureba. Adili aliwadhibu manyani hao kwa mjeredi mpaka wakazilai, kisha aliwafunga akawapa chakula kwa vijiko na maji na kuwafutia midomo kwa leso za hariri. Tukio hilo lilimchanganya Ikibali sana, kwa kuwa Adili alijulikana kwa wema na busara. Icyo ngo ni igikorwa cyatangaje cyane rero Ikibali kubona Adili afite ahantu yaziritse inkende 2, agenda akagaburira, akaziha ibyo kurya n'ibyo kunywa, yarangiza akazihanagura no ku munwa, kandi ayoberwa impamvu icyo gikorwa Adili yaba agikora, bamufata nk'umuntu w'intangarugero kandi umuntu w'igitangaza mu gihugu. Hanyuma rero icyo gikorwa kiramutangaza cyane. Siku iliyopita ya 3 Adili alirudia kitendo kile na Ikibali aliendelea kumfuatilia kimya. Baada ya siku 3 aliporudi ugaibu, alitoa taarifa zake za kodi kwa Mfalme Rai. Ingawa alitaka kuficha siri ya Adili, alishindwa kwa sababu alimuona Adili akifanya matendo yale kwa huzuni na kama kulazimishwa, si kwa uovu. Ngo Ikibali ku munsi ukurikiyeho wa 3 yaratashye nk'uko byagakwiye, atanga umusoro nk'uko yarakwiye kuwugeza, atanga n'amakuru yaturutse mu mujyi witwa Janibu, ariko ngo yiha umwanzuro wo kutaza kugira ikintu avuga kubyerekeranye n'ibyo yabonye Adili akora, ariko ngo biramunanira kubera ko yarazi ko Adili ari umugabo w'umunyabwenge, akabona n'ukuntu yakubise zanyenda, akabona si iby'impuhwe ahubwo ni iby'umuntu umeze nk'uwahawe akazi. Agira rero amatsiko yabyo, aza gucikwa arabivuga. Ikibali alimwelezea Mfalme kila kitu
kwa uaminifu, akiamini kwamba labda Adili alikuwa na sababu au laana fulani inayomlazimisha kuadhibu wanyama hao. Mfalme Rai aliposikia simulizi hiyo alishtuka sana, nywele zikamsimama na damu ikasisimuka mwilini. Kwa haraka alimtuma Ikibari tena kwenda Janibu ili kumleta Adili pamoja na manyani hao mbele yake, ili siri hiyo ifichuke rasmi mbele ya mfalme. Ngo icyahise gikurikiraho nuko Ikibari yafashe umwanya abwira umufalme Rai ibyabaye byose, amusobanurira ntacyo aciye ku ruhande ibyabaye ku munsi wa 1 na 2 na 3. Arangije rero umugabo witwa umufalme Rai arongera ahita atuma yihuta cyane umugabo witwa Ikibari ngo nasubireyo ajye kumurebera, ngo ariko ngo mbere yuko mutuma ngo yarabyumvise ngo amaraso mu mubiri wagenda atembera cyane, umutima uramurya, umusatsi ngo uramuhagararana. Ubundi rero arangije rero ahita afata Ikibari aramutuma ati niba wabonye abikora nk'umuntu ushobora kuba bikorera hejuru y'ibanga runaka twe tutazi, simbukira yongera usubireyo ugende unzanire umugabo witwa Adili. Ibi ngibi ngiye ubwanjye mbimusobanuze abinyisobanurire. Ari naho dusoreza isura ya 2, dusoza umugabo witwa Ikibari yerekeje mu mujyi wa Janibu nanone kongera kujya kureba Adili ngo amuzane imbere ya Rai. Isura ya 3 rero tuyitangira yitwa Adili imbere ya Rai. Adili ubwo ari yageze imbere y'umwami witwa Rai. Tuyitangira rero sura hii inaeleza jinsi Ikibari alivyorudi tena Janibu kwa kumuleta Adili pamoja na manyani wake mbele ya mfalme Rai kama alivyoamriwa. Ingawa alitii maagizo ya mfalme, Ikibari alihisi majuto makubwa kwa sababu aliogopa kuwa amevunja siri ya Adili na huenda kitendo hicho kingemsababishia mateso. Alijuta kwa ulimi wake kusema mambo ambayo yangeweza kumwangamiza mwema. Ikibari rongo yasubiyeyo n'ubundi ahageze, ariko ngo Adili atungurwa no kuba mubonye. Ikibari ariko akajya we ku giti cyiwe yigaya nicuza avuga ati se ibi bintu navuze nabiherewe uburenganzira n'umuvandimwe Adili, naba ngiye kuvuga ibi bintu bikaza kugira ingaruka mbi mu buryo bumwe cyangwa ubundi ishobora kugera kuri uyu mugenzi wanjye. Ariko atari kubwo namaze kubivuga n'ubundi reka nkore icyo umwami antumye kongera gukora ahangaha. Wakati huo Adili naye aliposikia kurudi kwa Ikibari alishtuka, lakini akaona huenda wema wa Mungu ungetokea kupitia hali hiyo, kwani alikuwa anateseka kwa kitendo alicholazimishwa kufanya, kuadhibu manyani kila usiku. Adili nawe ngo n'ubundi amubonye agarutse umutima warasimbutse cyane, ariko we ngo abibona mu buryo bwo kuba ari nk'impuhwe z'Imana zishobora kuba zimugezeho kugira ngo zimuruhure icyo gikorwa cyari kimuhangayikishije cyane cyo kwirirwa ahana inkende bya buri joro kandi bihoraho. Ikibari alimwambia ukweli wote kuhusu safari yake ya kwanza, kwamba alimpeleleza Adili kwa siku 3, akaona matendo yake kwa manyani, na alimwambia mfalme Rai kila kitu. Kwa upande wake Adili hakumkasirikia, bali alimuelewa na kumsamehe, akisema kama Ikibari alikosea kwa kufichua siri, yeye pia alikosea kwa kuadhibu manyani hata kama kwa kulazimishwa. Cyakurikiyeho rero ngo Ikibari na Adili baraganiriye. Ikibari amubwiza ukuri ko yamaze kuvuga ibanga ryose, amabanga yose ibwami, ariko amusaba n'imbabazi atumbabarire nahemutse. Adili aramubwira ati rero giye kuri nge simbibona nk'ikibazo, ntago mbibona rwose, ndanakubabariye, ntago ndi kubona nk'ikosa wakoze ko wamaze gutanga gusohora ibanga ryanjye cyangwa se kumena ibanga ryanjye, ahubwo ni nanjye wagakwiye kuba narabyivugiye mbere yuko ntangira gukora iki gikorwa cyo guhana izi nkende. Kisha Adili alikubali kufika mbele ya mfalme na kuthibitisha ukweli wa mambo. Farasi 3 waliandaliwa, mmoja kwa Adili, mmoja kwa Ikibari na 2 wengine kwa manyani 2 waliopandishwa juu ya farasi. Jambo lililowashangaza watu wote wanjiani waliona kama muujiza.
ngo icyakurikiyeho umunsi wakurikiyeho cyari igikorwa kandi kigomba guhita gituma Adili yitaba umwami, ngo nibwo bafashe za nkende uko ari ebyiri bazishyira ku ifarashi. Adili nawe yarangije afata ifarashi na Mufarumera na Ikibara afata ifarashi mu mbabarire, akomezanya kandi na Adili bajya ibwami. ngo ni igikorwa rero gitangaje cyane cyatunguye abantu bose, bagendaga babona ifarashi aho zari zihetse inkende n'abantu kandi icyarimwe bakabona ifarashi eshatu. Batunguwe no kubona nyine muri rusange ifarashi eshatu zihetse abantu rero bakomeje kubibona nk'igikorwa kidasanzwe. Ubwo rero ngo bageraga muri Ugaibu, Adili na manyani wake walifikishwa mbele ya mfalme Rai. Manyani walipoona mfalme waliinua mikono yao juu kama wanaomba msaada, kisha wakalia kama walionyimwa haki, ishara mbili zilizogusa mioyo ya waliokuwepo. Mfalme Rai alitaka kujua siri ya matendo ya Adili, kwa nini alikuwa akiwaadhibu, kuwarisha na kuwanasihi manyani hao kila siku. Alimuonya asema kweli tu mbele ya hadhira. Adili aliahidi kusema ukweli, akasema kuwa manyani wenyewe watathibitisha maneno yake. Kama atasema uongo wataguna kupinga, kama atasema ukweli watafunga nyuso zao kwa viganja vya mikono yao. Baada ya hapo Adili alianza kusimulia kisa cha kweli kuhusu manyani hao, kisa ambacho kingefichua siri kubwa iliyokuwa imefichwa muda mrefu. Ngo Mfalme Rai ngo yabonye ukuntu izo nkende zaje imbere y'abantu zitangira kuzamura amaboko no kuzunguza imitwe no kurira cyane. Ibyo ngibyo ngo ni ibintu byagaragaza neza bidasubirwaho ko izo nkende zahuritse zagize ibibazo bidasanzwe. Hanyuma rero umwami Rai nibwo yakebutse abwira Adili, aramubwira ati rero urabona ko abantu barahanga bose batunguwe n'ibikorwa ukorera izi nkende. Igikurikiyeho aka kanya nuko wowe ugiye kwitwara neza, nkugira inama uze gukoresha ukuri, ntuze kugira ijambo na rimwe ry'ikinyoma uvugira aha hantu. Nuko nkuko rero byakomeje kugenda. Adili arangije arambwira ati rero ngenda avuga ukuri kuzuye, n'ikimenyimenya aba bavandimwe banjye nimvuga ukuri ndimo ndavuga ukuri, barajya bafata ibiganza byabo barangije nibarangiza bapfuke mu masura yabo kwa kuonyesha aibu, kwerekana nyine ko mvuze ukuri, nabo rero kukabatera isoni. Ngo kandi ndamuka mvuze n'ikinyoma bose bajye bahuma nk'ikimenyetso kigaragaza gupinga ko ibyo mvuze ari ukuri. Isura ya kane rero cyangwa chapitre ya kane yitwa ndugu zake. Ubwo ni ndugu zake nani? Ndugu zake Adili, abavandimwe ba Adili. Sura hii inaeleza asili na maisha ya Adili pamoja na ndugu zake wawili, Hasidi na Mwivu. Baba yao aliitwa Faraja, mtoto wa Pacha, na mama yao alikuwa mke wa Faraja. Walikuwa watoto watatu wa baba mmoja na mama mmoja. Rero ngo dutangirana n'iyi sura turimo turareba ubuzima bwa Adili n'abavandimwe biwe. Abavandimwe ari bo bitwaga Hasidi na Mwivu. Papa wabo ngo yitwaga Faraja, mtoto wa Pacha, na mama yao ngo umwana w'impanga, na mama yao aritwa mke wa Faraja. Mama wabo yitwaga umugore wa Faraja. Ngo bari abana batatu ku mugore umwe no ku mugabo umwe. Baada ya baba yao kufariki, aliacha mali nyingi ikiwemo shamba, duka, mifugo na pesa shilingi 50,000. Baada ya matanga, Adili aliandaa karamu kubwa kwa watu mashuhuri wa Janibu. Katika karamu hiyo alitamka kuwa anataka kulipa madeni yote ambayo huenda baba yao aliacha ili asiondoke na lawama duniani. Watu wote walimhakikisha kwamba baba yao hakuwa na deni lolote, kwani alikuwa mtu mkweli, mcha Mungu na mwadilifu. Ngo nyuma y'igihe gito rero papa wabo yaje kwitaba Imana. Arangije amaze kwitaba Imana, Adili afata imitungo se yari yasize, harimo amaduka n'amashyamba n'imirima n'amafaranga 50,000, amashiringi 50,000.
ni umwe mu misaruro y'ubworozi. Arangije yegeranya abantu bose, arongera ababwira ati bavandimwe, nshuti, muryango, baturanyi, niba hari abo data yahemukiye akaba ajyanye amadeni yabo, nibavuge mbishyure. Adiri bose barangije baramubwira ngo papa wanyu yari umugabo w'imfura, yari umugabo utari igisambo, yari umugabo uvugisha ukuri kandi wubaha abantu bose, nta muntu n'umwe ajyaniye ideni. Bose batimora amlaze pema peponi, ati Nyagasani mwakire mube. Baada ya hapo Adiri alizungumza na ndugu zake kuhusu urithi, akauliza kama wanataka wagawane mali au waishi kwa ushirika. Ndugu zake walitaka ugawaji wa urithi, ndipo kadhi akaitwa na kugawa urithi kwa mafungu matatu sawa kwa thamani. Adiri akachukua duka la shamba, ndugu zake wakachukua mali nyingine. Ngo icyakurikiyeho Adiri yegeranyije bavandimwe nk'umuntu mukuru, aravuga se bavandimwe, uyu mutungo tugabanemo gatatu, cyangwa se ahubwo bavandimwe tuwufate tuwuvange, dukorere hamwe, duhigire hamwe, twiteze imbere turi hamwe. Bose barangije baramubwira ati rero twebwe tugabanya ibyacu twigendere. Nibwo Adiri we yafashe iduka n'umurima, ubundi abandi nabo abagabanya ibisigaye walijiendera. Baada ya hapo Adiri aliendelea na biashara yake kwa bidii, uaminifu na uangalifu mkubwa, akiweka hesabu zote katika daftari. Alifaulu sana na kuongeza mali mara mbili. Wakati huo ndugu zake walifanya biashara ya safari, lakini walipata hasara kubwa na kurudi maskini kabisa. Adiri ngo icyakurikiyeho we wabaye umuntu witwaye neza cyane mu bucuruzi bwiwe. Yahise atangira gukora, akajya afata amafaranga n'ibyo yakopye abantu byose, n'ibyo yaranguye, n'ibyo yacuruje, akabyandika akabibika neza. Hanyuma rero ngo aza kugira inyungu cyane, ahubwo abavandimwe be ngaho bagiye bo bitwaye bitandukanye nuko Adiri we yitwaye. Barangije bagwa mu gihombo cyane, banagaruka ari abakene cyane, nta kintu bafite. Siku moja walimjia Adiri dukani wakiwa wamechoka, wamevaa nguo mbovu na wanatetemeka kwa baridi. Alipowatambua kuwa ni ndugu zake, Adiri alihuzunika sana, akawakumbatia kwa upendo, akawalilia na kuwasaidia. Aliwavisha nguo nzuri, akawapa chakula na heshima kubwa kama ishara ya upendo na msamaha. Hanyuma ngo Adiri umunsi umwe yibereye mu iduka, yagiye kubona abona abavandimwe biwe barahageze ari babiri, basa nabi, bambaye imyenda isa nabi. Bamubwira ko bashonje, badaheruka kurya kandi nta n'ikintu kimwe bafite. Adiri arangije abaha amazi barakaraba, ibyo kurya arabambika, arangije arabakira, arababwira ati noneho rero bavandimwe banjye, mbakiriranye impuhwe n'urukundo, ahubwo namwe mwisanzure mumbwire uko mumeze, uko byabagendekeye n'icyakurikiraho. Mwisho wa sura Adiri aliwauliza manyani kama mambo hayo yalitokea kweli au la. Manyani wakafunika nyuso zao kwa mikono kwa aibu, kudhibitisha kwamba aliyosema ni ukweli. Adiri ngo yahise akebuka rero kumpera, areba bavandimwe biwe, arababaza ati se bavandimwe, ibyo mvuze nibyo cyangwa ndimo ndabeshya? Hanyuma rero ngagiye kubona na Mufarumerayi n'abaturage bose bari baraho, babona za nkende zamuye ibiganza bibiri, cyangwa se abavandimwe bazamuye ibiganza bibiri barambuye ku maso. Ibyo bihamya neza yuko Adiri atarabeshye, ahubwo ibyo yaravuze ari ukuri kuzuye. Sura ya 5 rero itangira yitwa mugabo mwingine. Mugabo mwingine bivuze yuko ari kugabanywa nanone kundi. Hanyuma rero muri iyi sura yo itangira kisa hiki kinaendelea kuonyesha matukio baada ya ndugu zake Adiri kurejea nyumbani kutoka safari ya biashara. Ndugu zake walisimulia jinsi walivyopata faida kubwa katika miji ya Gube na Garibu, lakini kwa kutokuwa waangalifu hawakuhesabu wala kujua pato lao kamili. Wakati wakirejea nyumbani, bahari ilichafuka na jahazi lao ikavunjika, mali yote ikazama baharini. Walinusurika kwa taabu kubwa, wakielea baharini kwa siku 6 hadi kuokolewa na jahazi jingine lililo wakuta muremure majini. Icyakurikiyeho rero ngo nuko
aba bavandimwe ba Adili basobanuriye Adili ibibazo bahuye nabyo, baramusobanurira bamubwira ati rero muvandimwe twarakubititse, twaragiye turabanza turakora tubona amafaranga menshi cyane, twiyemeza no kugaruka hano mu rugo, ariko twari twaragize n'uburangare turabyemera, twitwaye nabi mu mari, tugira imico mibi idahwitse itaratumaga tubasha kwiteza imbere, ariko aho twabiboneye twafashe umwanzuro wo guhindukira no gutera intambwe tukagaruka mu rugo. Hanyuma rero ngo nibwo twafashe ibyo twari dutunze byose tubishyira mu mazi, twiyemeza gutaha. Nibwo twageze mu mazi rero ubwato bwacu burangije buravunagurika, burangirika, butakara mu mazi, ibintu byacu byose birigitira mu mazi, tubiburiramo. Birangije rero bimaze gucubira mu mazi, natwe ubwacu twasigaye twaratabawe, dusigara tureremba, twararokotse dusigara tureremba mu mazi. Nibwo twamazemo iminsi 6 mu nyanja, kugeza ubwo twaje kubona ubundi bwato bwaje aho ngaho, burangije buraturokora, buradutabara, niko kwisanga tugeze aha ngaha. Waliporejea nyumbani maskini na wachovu walimwelezea Adili kuhusu mateso yao. Adili hakuwalaumu bali aliwaonea huruma, akawapa pole kusema kuwa maisha yao ni bora kuliko mali walioipoteza, kwani roho ni thamani kuliko mali. Alisema kuwa umaskini na utajiri ni vitu vinavyokaribiana, hivyo akawatia moyo kuendelea kujitahidi. Adili rero ngo yabonye ko bagarutse ari abakene cyane, badafite n'ubushobozi kandi bananiwe bashonje. Arangije arababwira ati bavandimwe banjye, umutungo ni ibintu umuntu abasha kuba yashaka akabona mu gihe agihumeka. Arababwira ati mukomere kandi mushikame, ubutunzi bw'isi tuzabugeraho n'ubundi. Ibyo byose twari twarabigezeho, nubwo mwagize igihombo, ariko ibyiza biri imbere, tuzongera tugere no ku bindi. Nk'umuvandimwe wabo kandi akaba na mukuru wabo, nicyo kintu yakomeje kubabwira ngo bicika intege. Siku iliyofuata Adili aliwapeleka kwa kadhi na kuomba mali yake igawanywe katika tena sehemu 3 sawa sawa, akisema kuwa mali hiyo imetokana na urithi wa baba yao. Kila ndugu alipata fungu lake na kufungua duka lake. Adili aliwaombea dua ya baraka, akawapa chakula, makazi na mahitaji mengine bure. Adili rongo yafashe mu mutungo yari yaramaze kunguka, arangije asubira ku mugabo witwaga Kadi, ari we mugabo wari wagabanyije n'ubushize. Arongera aramubwira ati muvandimwe Kadi, mfasha n'abavandimwe banjye udukiranure, wongere ugabanye umutungo wanjye mo 3, buri wese umuhe ibyiwe, uringanize neza cyane, kuko n'ubundi uyu mutungo ntunze n'ibyo byose nabihawe n'umubyeyi wacu. Arangije aba bagabanyamo uwo mutungo, buri wese afungura iduka ryiwe atangira kwikorera. Adili abasabira umugisha, abaha ibyo kurya, abaho gutura, n'ubundi bufasha bw'ibanze bari bakeneye, arabubaha, arabafasha. Hata hivyo ndugu zake walikuwa bado na tamaa na wivu, wakaendelea kumshawishi Adili waende safari nyingine ya biashara, wakimpa hoja nyingi za kuvutia kama kujifunza maisha mapya, kupata marafiki na kujua tabia za watu mbalimbali. Adili aliposikia simulizi hii aliwauliza manyani kama yaliyotokea ni kweli, nao kwa aibu kubwa walizifunika nyuso zao kwa viganja vya mikono yao ili kudhibitisha kuwa ni kweli Adili anaozungumzia. Yani icyakurikiyeho nuko batangiye gucuruza, baranunguka, barangije ariko batangira kujya bagira inama Adili, bamubwira ati muvandimwe, twagakwiye kuba tuva muri ibi ngibi turimo aha ngaha, tukongera tugasubira aho twahoze, tukajya kwiga ubuzima bushya, tugatangira ubuzima bushya, tugakora tukunguka. Na cyane ko aho twahoze, uretse ko twahuye n'ibyago byo kugwa mu mazi, ibintu byose byagendaga neza kandi twateraga imbere rwose. Muvandimwe watwemerera tukazagenda kandi tukagenda, noneho tujyanye. Adili rero arangije n'ubundi arongera arakebuka, abwira za nkende, arazibwira ati bavandimwe banjye, ibintu mvuze ubu ngubu byo nibyo, cyangwa niko byagenze cyangwa siko byagenze. Zose zirangije zifata mu maso, ziripfuka, bigaragaza yuko zakoresheje ibiganza byabo, bigaragaza yuko ibyo Adili yaravuze byari ukuri kuzuye. Turangije rero sura 5 zibanza, tuzakomeza kandi n'izindi sura 5 zikurikiyeho duhere kuri 6 kugeza ku 10.
twashatse kubigira bigufi kugira ngo tujye dukoresha eshanu bitarambirana cyane cyangwa bikaba birebire cyane. Ushobora kuba ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi ku byo tutavuzeho cyangwa se ku byo tutagarutseho, wasoma igitabo cyose cyuzuye. Iyi ngiyi turimo turaganiraho ni summary ishobora gufasha umuntu wasomye igitabo cyose kugenda abona amakuru yoroshye anihuse mu buryo bumworoheye. Uramutse rero ufite inyunganizi, igitekerezo cyangwa se ikibazo, wabyandika muri comment cyangwa ukatwandikira kuri 0782902423. Naho ibiganiro byo kuri Amuza Philbert TV nakagaruka. Turabashimiye cyane. Ciao ciao, Imana mubane.